umugabo kuko mino minsi tujya tubona umugabo wambuye umugore ubuzima hari n'abagore bambura abagabo ubuzima ubona bigeze kuri urwo rwego ukaba wasaba ko mutandukana uri umukozi w'Imana ureke gushaka wenda uracyari muri ya myaka mito tuvuga yo kwifuzo wo mwabana gushaka ubyihorere se utandukanye se mu kirabagene warabyaye waragize kuko nabyo harimo ama episode kuko ikintu bibiri yagewe itemera iri jambo ry'Imana ikintu kiteme rihakana yewe nyirabagenza Arisa mwene Karisa rewo nari na nyirasuko bwabo Margarita ntabwo nzakemera kuko inshuro nyinshi harigiye mbivuga bakavuga bati shawe se ko byaguhereye wabuzwa n'iki kuvuga batigeze aho nawe ntuzi nimbeje arabantegejo ariko usibye kuntegejo n'uyu munsi nushaka kuhantege Bibiliya ivuga ko gushaka kabiri bitemewe keretse igihe yapfuye uwo mwashakanye kuko ni namwe mu biterane mwa bakabitera iyo utinyuka ibintu watekerejeho wujuje imyaka waba baguha umwanya wo kubitekerezaho kugeza ubwo na gitifa kubwira ati mbere yo kugusezeranya banze ubitekerezeho tigewe runaka tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse ntabwo tuzi nimba urupfu ruje cyangwa Kristo agarutse rutumye mutandukana ntabwo byemewe ntabwo bibiri byemera ntabwo ibyemera nabyo kumbwira ngo ko nkiri muto yangu ubwo nzagumiraho cyo ni ikibazo utambaza jya muri bibiri urahasanga igisubizo kandi umutima wawe sinzi ushobora kuba ari wo waranabiteguye hari abantu bakora ibintu banabiteguye iki kintu nacyo tukiganire hari abantu baba barateguye icyo kintu akavuga ati jyewe ngiye gushora business mu ngo ibyo mvuga ndabizi nibyo ngiye gushora business mu ngo mfite amahirwe ndakunditse nta n'umuntu woroheje ndambagize tuzajya dusezerana ivangamutungo nyuma y'iminsi runaka nkore divorce ntwari ikizu kimwe atwara ikindi ntwari ikimodoka kimwe atwara ikindi ntwari icya etaje kimwe atwara ikindi ntwari ikibibanza bibiri atware bibiri nshyire hariya ndangize undaze nawe afite imitungo iruta iyo mfite nawe gutyo nyigwizeho kavuga ati ni business igihe ngiye gushora mvuze gushora business ni bukumurozi washoye business mu mazu ye arare iranamuhira yubatse inzu aravuga ati genge gushora business imeze iryo nzanye ndayisitaramo ibirozi umuntu wigiyemo bimubuza amahoro nyuma y'icyo mwarasohokemo kandi kaba inzu yashakishwaga iyo nzu yishyuzaga amezi ane ibyo ndabizi neza si nkuru nabariwe ni nkuru gye mpagazeho kuko gye mvuga ibintu mpagazeho yari afite kata yo kwishyuza amezi ane kandi nzu yari yaragize umugisha wo guhora ijyamo abageni abantu bagiye kwikoreramo ubukwe mukagirana muganyirana kontra mukandikirana ko wishyuye inzu amezi ane inzu yawe izajya yishyurwa gutya muri abo mezi arimo kwa kose iyo inzu uzayo insubiza isa neza nka yagusubiza inzu ukayijyamo umunsi wa mbere ukirukana abazima mu izina rya Yesu ntibagende undi ugahamagara abahanu abanyamasengesho bikakukubita kurushaho wakumva ugiye kugwamo ugasigamo amezi ukagenda wagenda agahita haza undi nawe akishyura ayo mezi ane nyumvira mu mwaka uwo muntu amafaranga double yinjije bagiye kubivumbura ari umuhanzi umwe ubigiyemo bintu biramenyekana ko ariyo katakora turangije turamusanga turamwihanisha ati gisigaye rero ubu byamenyekanye ubu kuntu inzu yanjye abantu bazayitinyuka noneho nicyo kibazo urumva iyo ni business nk'iyo umuntu avuga ati ngiye ngiye kubaka urwo ndakora mariage ariko mfite kata ngiyewe ndishakira kata kuko uno mwana w'umuhungu n'umudiaspora afite ubwenegihugu mu gihugu ngiye ndashaka ko dukora uko akangeze apfa ubungezayo nkwere ku buryo muyoba mu mvugo zabo yaba kimugezayo koko agahita amera ihembe we agahita ntitukiri kumwe
ibyo nabyo turabizi none ugira ngo umuntu ufite uyu mutima niyo wamusomera bibiliya wa yakwemerera kudashaka arakubwira ati mbiswa mama we sengiye kurimbuka akureka ko abwa ari bwarimbuka tigiye sinashobora kubikontrola no kubijana ati ngiye gushaka uyu ni wa mubuza umuntu uri bupfe niyo wa muhamato abande abazura arapfa kuko ari bupfe ariko kuri kuzuye gushaka kabiri ntabwo byemewe ibyo ni byincakura cakura nizo zishaka kabiri murya no bona umuntu washatse kabiri abari incakura kanizere ko mumeze neza nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe mufite natwe turakomeye tumeze neza turashimanya gasane wowe utameze neza ihangane n'isi n'ubuzima budutereka kubaho mu bihe bisimburana uyu munsi bari byiza Jacques bari bibi no munsi uramanuka ejo kazamuka abakiri ahatambika mu senganya gasane muhagume mutamanuka ejo mukazazamuka ni bibi cyane Marionette wahaye ikazi. Wakoze kuduha ikazi Imana yamugisha. Murakomeye? Eh, turakomeye cyane. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Yego. Ndababona. Meze neza biragaragara ko ushima Imana. Biragaragara ko meze neza ne bibiri ravuga ngo Imana izatuzanira kumera neza. Yego. Berukana nanje ntafite amasa ne. Yego. Birashekeje nuko abantu batakubona uri kuri kamera Linette wowe zirashekeje. Sinzi ko ndi bujabure no gukora ikiganiro nkureba. Wambaye Linette burya are nabo zitabere. Abo zikubere. Abo zikubere witeka gukiza amaso vuba. Nuko nyine wivuze mu kiganiro cyanjye nzaditinga nkabikuramo. Ariko ubuneje aba people. Oya rwose babimenye nabazi gusenga bagusengere nabazi abaganga babahanga bakuvuze. Linette baziturekeretwe. Rero iminsi yari ciyeho ari myinshi twatumaze igihe tutaganira ariko ni bisanzwe twaraganiriye si ubwa mbere tuganiriye hano kuri Baraka TV bari basanzwe bakumenyereye hano n'ahandi basanzwe bakumenyereye reka ngusabe tuganira nk'umukiso kugira nta gucumuza Linette mbaye oya Linette nazikuyemo yego kugira nta kubera umusara reka ngusabe utangire gusenga kugira ngo gahunda zize kugenda neza Imana turagushimiye ni wowe udutunze ni wowe uturwanirira waratubaniye aho byari byanze wagaragaje ubumana bwawe uraturwanirira birakunda aya na masaha tugiye kuganiriza abantu bawe waremye turasabye ngo uduhe amagambo y'ubwenge uduhe amagambo bakeneye kandi ubwiza bwawe bumanukire kugota muri iki kiganiro umuntu wese umva iki kiganiro rwayakire ucyumva ari mu bibazo abone ibisubizo kandi utabarire kunesha umuntu wese udukurikirana mu izina rya Data wa twese umwana n'umwuka wera amen amen Ndiba ntangiye ikiganiro ndi mu mavuta ndi kuvanga hazamuka n'ahatera n'ahatambika ni kukubizamo kari akantu kari Linette numva hancumuje nese nk'umanuka eh buriya rero n'ubundi bumanuka ari ukuntu umuntu avuga ngo barangushije n'ubundi nta godi y'ubufite kuko umuntu hari abantu baguha hatananyereye mpe ukabona yihonze hasi si hantu kwatanyerera kwaguye ari abantu no mu buzima busanzwe bagira utuntu duto tubagusha ngo baramvuze ngo baranyanga ngo numvise bamvuga ubwo rero nawe ubanze uri muri aba nanone urongeye kandi iminsi gutwaye neza iminsi ebura ni intwara iminsi se tugiye ngo byose bibumbatiye mu gihe yari igihe nyine igihe kibigenza ukuntu tudashaka kisanga birimo kubera igihe ukabibamo mpamvu byari bincanze nuko hari umuntu ujye umpamagara ngo mama rewe ne nti karame ati muraho nti muraho amakuru y'iminsi nti yewe ni mbaza yanjye niyo nzi ay'iminsi senyaze none nawe uhise uncanga ngo isira gutwara nabyo nzabitekerezaho ndebe nimba ari uyitwara cyangwa ari intwara
nzabitekerezaho yego mm ishobora kuba dutwara cyatu yitwara turatwarana nebyo tujya mu mugani ngo akimisitere ya nika kugira ngo naba Yehova bazabona aho baba birasaba rero ko dukora akazi ko gufata isi tukayihindura nshya kugira ngo tworohereze aba Yehova bazaba mwese nshya nubwo ndi mugufi ngo ndowake nubwo ndi mugufi maze igihe kwese umuntu aba muremure kubera igihe amaze wajya undeba uraramye kuko maze maze igihe kirekire kuri ino sinzi twinshi ndi nyiranzaka ibaze kubona nicyo nkizi ko ngomba kugira isi nziza kugira ngo aba Yehova bazaba ahantu hasa neza Cum am zis, e cu isuna, cu mingea tu ma, mă mureu. Adică, mărere, o vaie te. Adică, vreau are cam gira na bandu bat ukuri ce e. Rimge na somi a bibiri ram gira, kuri karungo. Tengwa sumu kovga, wavuza temga, wakovga bieru sare mo nemo tanga, zgonu kwa nirabura, harichabi teji. Nabite wenezo variamba vui. Rero abantu bareshya nange siko ubundi tureshya ubundi suku ndeshya nawe sukuresha tugenzuye twasango uburebure bwawe buri muri wowe harabagize ingonane ryo zo kwikorera bakire mu myaka yo gukura arizo nange nagize haramajere kandi ndi mu myaka yo gukura harabaryamye mu maberiso bari mu myaka yo gukura kuko ari bo bari bafite banakuze bagumya baryamamo ukitambika bikanga ugahina amavi harya rwose burimo wikupa gukura burasukuresha wazize berso uzira ibiti wikoreye byo mukabandukura uzareba abana b'iki gihe uzarebere no kubanje mukobwa wanjye ufite imyaka 12 aransomba afite ibiro 67 yewe mfite imyaka 30 nari mfite ibiro 41 huzi ibi bintu imyaka 30 ibiro 41 imyaka 12 ibiro 68 gutyo none kukunsumba ibi bintu byumve ntabwo yigeze yabyirutse abona tuvoma imbere avomesha igikombe akenera amazi akajya kuri robine agafungura hako yewe mu myaka ye cyangwa no munsi ye ahantu navomaga nakoreshaga isaha n'igice mara isaha n'igice ukore ikintu ku mutwe kandi ukeranje ukavuga uta kugira ngo nsubireho kabiri reka njyane kinini ntasubirayo subwo umuntu abakura cyangwa abasikigengira yaranditse ngo ari igihe Imana abantu bari barebare bafite metero uko bagenda niba ari ukugomera Imana bagenda babkenagara twa nayo twagomeye nta byaha twakoze byatuma tutabashyikira ubwiza bw'Imana abo rwose abi Sodomu n'abandi ibyo bazizaje sinabizira byaha bakoze sahubwo na abantu rega namaniga abantu batinyuka bakaryamana abantu mu mugabo ku mugabo aya birabijya ntabyo nako ntabyo akaraka ntabyo twe dukora nyine ubwo bazasikigingira bo sindi mu mora w'abasikigingira none se ugira ngo ugiye cy'abanaki bari barebara nti habagaho n'abagufi ntabwo barase nabizira ntabwo ntaje bigendera amada reka reka kamenye ufite ibikomere byo kwikorera ibindo cecekira umwana w'umuhungu we mwebwe mubamubona tugenda gutya mukagira ngo ntitwakubititse muri kuri za sererake turi kwe tururwana n'ibijumba wabirya neza ukabihata ubundi ukabyotsa twarakubititse mutazatubona gutya tubareba mujya kwigaburira muteta twe niyo mpamvu na tutanabyitayeho kuko twarabitegereje nabyo bijye bidutegereza maze kubona ko n'abantu babivukiyemo aribo bagira n'umururumba wabyo njye njya mu bukwe nkareba uburyo abakire mukire wambaye ukuntu ntacyo gutya kabona uburyo ari ujya gutanguranwa kwarura
kandi ukana uri ibintu bingana bityo abona twebwe tubibonye vuba ukeneye kujya muri stress zo kujya ku gutera icyugazi kavuga taho barangiriza n'insangasigaye n'igitunguru ndaryo cyo nacyo nkibazaho sinzi impamvu bakire badahaga ako kabazo mwe mujya mukagira bankurikiye ngo baze kubyandika muri komante cyangwa naba nkomerekeje abakire nimba nkomerekeje n'abakire niko njye nabibonye mu buzima busanzwe se njya nkomeretsa abantu ariko njye niko nabibonye n'ukuri mbibonye inshuro zirenze nye njya mubuga nkabona si hanuko saba abantu ko nzi ko bamwe bafite amamangazini aho ruguru abandi babajya za mu Bushinwa na za Dubai abandi baparitse imodoka hariya nukugaruza sintwererano batwerereye bari kwihuta sindagita basigaya ninjoro kwa mbona se ubukwe burangiye bagihari biti nyine ubwo mpita nanzura ko ariko bakire bamera kandi zisubira mayira niba zajya gutumira mu bukwe buri mwabakire utazajya ubajora eh se ko nange ndi umukire ariko utarabivukiyemo ngende umukire wabyihigiye rero umukire wabyihigiye n'umukire wabivukiyemo biratandukana mani wowe nyine byaraje ubyakira urutse ariko warabimenyereye rero kurya amavuta we n'ubimenyereye byagusemye warabimenyereye yabaye uruhinja ry'amavuta kugeza warya inyama ariko we waryanga inyama ariko ako kantu waryanga inyama umwaka ushize zaza ndi batiranyije babazi inka ariko byanashoboka pe byanashoboka wenda niyo mpamvu wasanga amavuta nyariye vuba eh byashoboka kadutegereze turebe okay ya amane reka twiganire rero nk'abakozi b'Imana nshaka tuganira no munsi amahirwe ya kabiri bibiliya ivuga hari igihe tuyaziririza ku bintu bimwe na bimwe ukumva ko hari ibitabereye amahirwe ya kabiri cyangwa hari ibidakwiye amahirwe ya kabiri ubwo turareba nk'abakristo uyu mukristo yananiranywe n'umudamu kandi ni ibintu bisanzwe kuki gushaka bwa kabiri ushobora kutabigira amahirwe ya kabiri uraza kwibuka ko n'umuntu yavuze ngo amaherwa azarimwe mu buzima. Ko biri tanga ya kabiri. Ubu ni umuntu kagaragara twigire ku gice cy'Imana. Tujye turuye mu ruhande rw'Imana. Umuntu yavuze ko amaherwa azarimwe mu buzima. Ariko bibira yavuze ko harandi mahirwe ya kabiri y'abantu bayo. Yego reka rero twibandaho. Kuki sa amaherwa ya kabiri kuyagusha ku rugo? Aya mahirwe ya kabiri kushaka kwagusha ku rugo rwa kabiri kuki utagusha mukongera gukizwa ari yaraguye kuki uri kugusha ku rugo amahirwe ya kabiri yo ku ngo urashaka ko nigisha ko bagiye kushaka izindi ngo bakabona amahirwe ya kabiri oya reka twishobora kugira amahirwe ya kabiri kaguha gakizo ari waraguye waravuye mu gakiza ugakubitana n'amahirwe ya kabiri mane kaguha gakiza ukagira andi mahirwe ya kabiri hakaba giye ibarana guhaya ukaba ukivuga uti mana amahirwe ya kabiri yame ubu ugeze nkoko ya kane ugeze nkoko amahirwe ya kane ukaba ukivuga uti mana amahirwe ya kabiri ni nkunanira nubona nonge we mama hirwe gusa uru rumogi ndureke kuko hari n'igihe umuntu azana imbere w'umubyeyi yaramuhemukiye cyangwa umugabo ati wowe ihangana umpa amahirwe ya kabiri naguciye inyuma urambabarira ndongera urambabarira ndongera inshuro eshatu urambabarira ariko mpa amahirwe ya kabiri subwo abara akira ya kabiri cyangwa bamaze kwa nka gatandatu nka ya kane ye aya kabiri rero harajya amahirwe za ntiyongere kugaruka wagira imana kabiri wayabona ukabona uriya mugabo witwa Mose igihe cyo kuyobora Abisiraheli yajyaga agira igihe azamuka umusozi kuganira n'Imana akamanukana amakuru rimwe Imana imwandikira amategeko ayo mategeko Imana yayimwandikiye byari bivunanye kuyandika gufata ibuye ukaryandikamo inyuguti ikagaragara igasomeka neza byari bigoranye arangije Mose kubera gutinda ngo arahatinze nibwo bwa mbere atindanye n'Imana kubera uryo mategeko kuyandika yari menshi no kuyandika bigoye uko atinze Abisiraheli
babura ngo icyo basenga batangira kwiremera ibigirwamana umwe agakuramo impeta umwe agakuramo isaha babikuramo ikigirwamana asanga bari kugisenga Mose azamanukanye gutya amategeko ahageze asanga bamane bacuze ikimana barimo baragisenga akibibona ahita afata amategeko akubita asara yamenagura ayamenaguye imana imutegeka kongera kwiyandikira ubwayo Mose babonye andi mahirwe n'Abisirayeli baba babonye andi mahirwe bararokoka ayo mategeko Mose arayanditse biramugora ariko arayandika amahirwe ya kabira barabonetse ni nako abantu bamwe babyitwaza bagakora divorce bakavuga ati tugiye kwikorogoshorera andi mategeko tugiye kwikorogoshorera urundi rugo tugiye kwikorogoshorera undi musheri tugiye kwikorogoshorera ari amahirwe kabiri Abisiraheli na Mose babonye ntabwo bagombaga kuyakinaho kandi nabo haraho bageze barongera barakabye barongera barakabya Imana arabahaye amahirwe ya kabiri noneho nayo irabiga avuga iti ndaje nkwereka uzajya uzamura gahanga nduwiteka nzajya nkamena ngo haboneka mitimu wagira ngo haboneka mitimu wagira ngo ivuka nk'icyangugo ikunda kanyama nkabashe iyo timu irangije iravuga iti mo gahunda ukuntu imeze twe turashaka kanyama ubwira uwiteka ko manu zitugeza aha turumva dushaka kanyama imana itoke n'inyama mushaka ndagenda ubabwire ngo ndazibahaye mwahaboneke numazi nturumbutse nabo barabivuga urumushyowe aya sendewe none mbana nabo mbana nabo mu buzima bwa buri munsi bakunda akanyama kandi impamvu bakunda akanyama abenshi ni abahanuzi buryo umuhanuzi akunda inyama kabasi mbyite gutyo ngo noneho ngo akanyama kabagezemo ngo uwamiraga ukuguru kw'inkware kwa nyuma yahitaga agwaho ngaha agapfa ngo abantu bose baguye aho uwiteka yise ahakereya imva ahita ziha n'izina ahita imva z'abifuza na bugingo n'ubu ni imva z'abifuza yo hanyuma rero uwiteka bigiye imbere habonekamo indi timu numva ko bari mu gukinira mu mahirwe ya kabiri barimo bagenda bakiniramo ngo bageze imbere habonekamo indi timu ongera kuvuga ngo dukumbuye ngo amadegede ngo amatungurusumu ngo amakomamango ngo turabikumbuye banongera bagera imbere bati noneho mo gahunda ukuntu imeze ntabwo dushaka ibintu byo guhora utubwira ngo Imana yagutumye so genda uyibwire igiza itwibwirire okay Mose ati okay arangije aragenda abwira Imana ati noneho ba bantu bahaye amahirwe ya kabiri barashaka kubibwirira barambiwe guhora untuma Imana itigenda babwire bajye bugufi bwanjye ndaje mbiyereke Imana mukuza yabanje kohereza inkuba serwakira imiyaga abagabo barirukanga bari gukinira hehe mu mahirwe ya kabiri iragumyira bajyana Imana igirira ko yababwiye ati jyewe igihugu nzakibagezamo nzakibaha ni igihugu cy'amata n'ubuki ni ukuri nduwiteka nzakibaha hagezeyo mbarwa mu mahirwe ya kabiri abantu bajye bitonda kuyakiniramo hashobora kugerayo mbarwa urakoze cyane none usubwo ntago waba ushatse kuvuga ko umuntu wabanye n'umugabo kuko muri no minsi yatubona umugabo wambuye umugore ubuzima hari n'abagore bambura abagabo ubuzima ubona bigeze kuri urwo rwego ukaba wasaba ko mutandukana uri umukozi w'Imana ureke gushaka wenda uracyari muri ya myaka mito tuvuga yo kwifuzo wo mwabana gushaka ubyihorere se utandukanye se mu kirabageni warabyaye waragize kuko nabyo harimo ama episode kuko ikintu bibiri yagewe itemera iri jambo ry'Imana ikintu kiteme rihakana yewe nyirabagenza risa
mwene Kalisa Leonari na nyirasuko bwabo Margarita ntabwo nzakemera kuko inshuro nyinshi hari igihe mbivuga bakavuga bati shawe se ko byaguhereye wabuzwa n'iki kuvuga bategeza aho nawe ntuzi nimbeje arabantegejo ariko usibye kuntegejo n'uyu munsi nushaka kuhantege Bibiliya ivuga ko gushaka kabiri bitemewe keretse igihe yapfuye uwo mwashakanye kuko ni namwe mu biterane mwe bakabitera iyo utinyuka ibintu watekerejeho wujuje imyaka wababaguha umwanya wo kubitekerezaho kugeza ubwo na gitifa kubwira ati mbere yo kugusezeranya banza ubitekerezeho tigewe runaka tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse ntabwo tuzi nimba urupfu ruje cyangwa Kristo agarutse rutumye mutandukana ntabwo byemewe ntabwo bibiri byemera ntabwo ibyemera nabyo kumbwira ngo ko nkiri muto ya ngubwo nzagumiraho cyo ni ikibazo utambaza jya muri bibiri urahasanga igisubizo kandi umutima wawe sinzi ushobora kuba ari wo waranabiteguye ari abantu bakora ibintu banabiteguye iki kintu nacyo tukiganire hari abantu baba barateguye icyo kintu akavuga ati jyewe ngiye gushora business mu ngo ibyo mvuga ndabizi nibyo ngiye gushora business mu ngo mfite amahirwe ndakunditse nta n'umuntu woroheje ndambagize tuzajya dusezerana ivangamutungo nyuma y'iminsi runaka nkore divorce ntwari kizu kimwe atwari ikindi ntwari kimodoka kimwe atwari ikindi ntwari cya etage kimwe atwari ikindi ntwari kibibanza bibira twari bibiri nshire hariye ndangiza undaza nawe afite imitungo iruta mfite nawe gutyo nyigwizeho kavuga ati ni business igiye ngiye gushora mvuze gushora business ni bo kumurozi washoye business mu mazuye arare iranamuhera yubatse inzu aravuga ati giye ngiye gushora business imeze ityo inzanye ndayisitaramo ibirozi umuntu wigiyemo bimubuza amahoro nyuma y'icyo mwarasohokemo kandi kaba inzu yashakishwaga iyo nzu yishyuzaga amezi ane ibyo ndabizi neza si nkuru nabariwe ni nkuru ugiye mpagazeho kuko ugiye mvuga ibintu mpagazeho yari afite kata yo kwishyuza amezi ane kandi inzu ye yari yaragize umugisha wo guhora ijyamo abageni abantu bagiye kwikoreramo ubukwe mukagirana muganyirana kontra mukandikirana ko wishyuye inzu amezi ane inzu yawe izajya yishyurwa gutya muri abo mezi arimo kwa kosiyo inzu uzayisubiza isa neza nk'aya gusubiza inzu ukayijyamo umunsi wa mbere ukirukana abazima mu izina rya Yesu ntibagende undi ugahamagara abahanu abanyamasengesho bikakukubita kurushaho wakumva ugiye kugwamo ugasigamo amezi ukagenda wagenda agahita haza undi nawe akishyura ayo mezi ane nyumvira mu mwaka w'umuntu amafaranga double yinjije bagiye kubivumbura ari umuhanzi umwe ubigiyemo bintu biramenyekana ko ariyo katakora turangije turamusanga turamwihanisha ati igisigaye rero ubu byamenyekanye ukuntu inzu yanjye abantu bazayitinyuka noneho nicyo kibazo urumva iyo ni business nk'iyo umuntu avuga ati giye ngiye kubaka urwo ndakora mariage ariko mfite kata jyewe ndishakira kata kuko uno mwana w'umuhungu n'umudiaspora afite ubwene gihugu mu gihugu ngiye ndashaka ko dukora uko akangezo apfa ubungezayo nkwere ku buryo muyoba mu mvugo zabo yaba kimugezayo koko agahita ameri hembe we agahita nitukiri kumwe ibyo nabyo turabizi none ugira ngo umuntu ufite uyu mutima niyo wamusomera bibiliya wa yakwemerera kudashaka arakubwira ati mbiswa mama we se ngiye kurimbuka akwereka ko ari bwarimbuka tigiye sinashobora kubikontrola no kubijana ati ngiye gushaka uyu ni wamubuza umuntu uri bupfe niyo wamuhamata abande abazura arapfa kuko ari bupfe ariko ukuri kuzuye gushaka kabiri ntabwo byemewe ibyo ni byincakura incakura nizo zishaka kabiri murya nubona umuntu washatse kabiri abari incakura uburaje ku kiganiro uzakubiteho amafoto y'abashatse kabiri kugira ngo
kugira ngo abanyamakuru ro icyo kintu tukagipfa uburaje ugende ushaka abantu tuzi bashatse kabiri unage hute mamari wonere naro yavumbuye ko abantu bashatse kabiri ari nchakura twajyaga mwajyaga mu rutagera ku jamba de pere amagambo menshi twavuze aryoshye nimwakira mugakubita uru ururogo rwa de pere ati noneho muza mwumva ibyo mamari wonere yavuze kuri de pere ubona uraje ushaka nchakura zashatse kabiri unageho ubundi abantu baze barebe nazanze cyangwa ndanazize kimwe muri ibyo ari kuzimanya no kutazimanya cyangwa kuzivuga no kutazivuga ariko Imana izandinda icyo kintu ari ukuzivuga no gushaka kabiri usibye ko gihe bitazambaho naho kubera seki yewe ndindige ntabwo ibyo bintu nabikora Nse amarione aho kugira ngo habeho divorce yuko umugabo aryama mu cyumba cye n'umugore akaryama mu cyi hari amakimbirana atagaragara ngo nukubera ubukristo cyangwa se divorce giye cyangwa se umuntu agere ubwiye ni divorce yabaye hagati ya bombi itaragaragarizwa abantu cyangwa se umuntu ageraho gica mugenzi we ku iyo divorce hari kitwaye koko mugiye mu mategeko mbaka batandukanye ari cyo bitwaye aha hantu ze kunyumva divorce ndayemera cyo ntemera no gushaka kabiri none umubiri imana yabuduhereye iki kari kugukoresha mu myaka wamaze se utarashaka ukoreshaga iki ariko yarashatse buri gihe umubwiriza yavuze igihe n'igihe cyacyo igihe cy'ubusore igihe cyo gushaka igihe cyo kubyara igihe cyo kurera igihe cya divorce igihe cyo gushaka undi nyuma divorce igihe n'igihe cyacyo igihe cyo gushaka undi nyuma divorce reditenze sama kano ka edit nene nyuma icyo nyuma yuko uswase bwa mbere yego divorce wayemeye wayemeye kandi ndanagushyigikiye kugira ngo municane ari byo bibazo biriho ntabwo ngiye ngutegeka kwihambira kuri uwo mugabo okay divorce none ngize umugishura yemeye ngo mbwire nyuma ya divorce nyuma ya divorce mvuko bibiriye ivuga ngo ni mutandukana umwabigishuba ziko niko bibiriye ivuga Ukose narenza ukinyuma bibiri. Bibiri yane kwivuga. Ni mutandukana. Umwabigishubaziko. Nimba bibiri ivuga igishubaziko. Mama Ronere ndaza gutagatifuza ibintu bibiri yahakanye. Oya. Nyine hama hamwe ubigishubaziko. Kugeza ryari? Kugeza Kristas agatwara itorero. Kugeza Kristas. Kabisa ukazahabwa ikamba ry'ibishubaziko. Go uzagintege nke akavuga ngaho kugira njye mu busambanye reka nshaka umugabo ngo we wamutera mu buye ntabwo namutera amabuye ariko senshigikiye byakora umva uko bibiri vuga urwa mbere rw'abakoreye n'igice cya karindwi murongo wa 11 ariko niba yahukanye abigisho baziko cyangwa yiyunge n'umugabo we kandi umugabo ye gusenda umugore we ye kumwirukana ye kumusenda nimba bafashe umwanzuro wo gutandukana abigisha ubaziko cyangwa bajye kwiyunga kwiyunga birashoboka pe ndabizi ko kwiyunga bishoboka nimba kandi kwiyunga byanze nyaru kugenda ubigisha ubaziko neza ucece kubyakira ubyemera uvuga uti ndicyo nimba ushaka ejo nimba utarishaka kandi ndashaka ubugingo buhoraho wumva ushaka kwishima mwese shaka nushaka ushaka umushuro munane ngo udashaka ubugingo buhoraho ngo uzishime mu ijuru ugashaka ibyishimo byo mwese buri mwaka ujye ushaka gose si icyo gisubizo cyuzuye abantu badukurikiye ntibavuga bati agahwa kari kundi karahandurika n'ubundi kabagahandurika kugezaho nitwavuga ibindi bindi ntabwo babivuga ntabwo babivuga keretse ari ibyo ubyivugiye kandi bingezeho sibyo ko bitazanangeraho kubera impamvu yanjye nzi bwite ibyo njye ntibizangeraho ariko uriya byagezeho azi uburyo arwana hari n'impamvu nta nubwo twamukiniraho
nta nubwo twaza kumwiryaho kuko uta inkoni kubisa mu cyaburenze urugo utagira ngo ndi no kubiryaho no kugaragaza gutsindwa kwabo nta nubwo binezeze niyo nziranye n'umuntu wawe nicyo kintu giye kirambabaza kuko ababuriye habandi baboneye nabo banejejwe no kuba mukarunaka w'ubutobwe bakanasazana none yahuye n'ingorane n'indukene no kuzimenya rwose ntukagire n'uzibwira nibyo mwapfuye n'impamvu iceceka uwo mbyara byimenyera none icyo gihombo cyawe igu buryo ubana nacyo kitagizo kibangamiye igu buryo ubana nacyo utanagisariyemo kuko ushobora gushaka undi ugasanga ni kabutinde kurutuhunze ahubwiga uburyo ubana nacyo kumuntu ukomerekeye mu rugendo rujya mwijuru urumva igu buryo ubana nicyo kintu nk'umuntu uzajya mwijuru erigira ijuru naryo rifite amategeko riduha toroshye hari umuntu wavuze ati giye ibintu bya Yesu nabivuyemo kubera amategeko ye kandi mu rundi ruhande umva avugishije n'ukuri tigiye ntabwo nkiri umurokore Imana yabivugaga muri buraga nyinshi cyane ati ibintu bya Yesu yewe nabivuyemo batese kubera ati kubera amategeko ye urumva amategeko nayo yaragoye amategeko akubuza gushaka umubiri kurya amategeko akubuza inzoga iryoha amategeko akubuza gusambana aya mategeko akubwira ngo gira utya amategeko ya Yesu aragoye ariko ni meza kandi ikintu kigoye kibari cyiza kuko agoye azakugeza ku ntego nziza kubundi gusambana kandi yigusha abantu cyane nicyo kintu kiryo Imana yasize ku isi ntabwo mbizi kuko sindasambana kuva nava mu ndamare garita ahubwo uzatumira abasambanye batubwira ariko se ko ababivamo bakaza kuduha ubuhamya bavuga uburyo yo ndabyibutse ndabyibutse mu buhamya njya nakira nabo dukorana ibiganiro bavuga uburyo bakiriye Yesu bati turashimira Imana dukuyeho umuruho n'uburushyi bw'ubusambanye ukabona yavuye kuri ubwo se nibyo ntabwo ari byiza bukamema birumvikana ko atari byiza eh n'umuntu ukurikiye iki kiganiro ukora icyo cyaha nana kireke gitero mwako nza abantu benshi cyakasiriye gitero mwako kiriya cyaha gitero mwako Nisara musambanye uze wakize. Haruraza kuri noca nakubwira ati jya gusambana byaranyijije. Anabyirara ati atareruya, ati mumpera Imana icyubahiro. Nahoze ndasambana byaranyije nujuje taje nguzi modoka ibi nabiko muvuge muvugire ngo Imana tubigine tubiserebore. Numuzana hano mwemereye note ya 5 nzayimwe. Numumbonera aba mu mugi cyangwa mu cyaro. Uzampamagara nze muhi cyese ya Fanta. Fantaze ko uyu muntu umukiri ryo ngikese ya fantanyiza ngo uzamuye kibanza cyo naya nacyo oya nawe aboneka ababoneka none ubwo donc nkabo ngabo bagarutseho umuntu ushaka afite inyungu runaka cyangwa se we yabiteguye kugira ngo ayikorere divorce yibonere ibintu nk'ibyo umugore cyangwa se umugabo hari n'abagabo babigira batyo bitewe yabonye umukobwa ufite gahunda cyangwa ufite imitungo akabigenza atyo ni ibintu byeze ubona biterwa n'iki n'isi turimo nyine dutwara kumwe twavugaga ikaba iri kudutwara mu buzima tudashoboye natwe tugashaka kuba mu buzima butari ubwacu ubona biterwa n'iki cyambere kibitera n'ibyaha kudakizwa uburi umupagani bitegura ibintu kwicara ubwonko bwawe ukabuha ibintu bibi ugategura ibintu bizababaza umuntu urenze umwe uze kubuka ko iki kino kibaye haba bari umuntu urenze umwe haraba bari umugabo mwashakanye cyangwa umugore mwashakanye haba barane Marene na Pare babe Scottinze hase babagabo bicaye umunsi wose bavuga imisango nyoko akubyaye agira intimba naso urungano famiye sebe abatashe yewe nigeze gutaba ubukwe gende gacye cyane ntaho ubukwe ni gacye pe byashoboka nabwo bizaterwa nimba nzaba ndi mu Rwanda abantu nzashyiraho ibigiciro Subona mu bukwe nakora iki? Ni ubukwe bwanjye. Sinzagutwerera. Tuvuge ko sinzagutwerera.
mu bukwe wantumira ukambira uti ndagushaka kuri Norore ubona mu bukwe bwawe nakina kuri Herode No, you answer me, sir. Nine of one is a mania macro. No, sir, is anger. Oh, okay, Angelero. Eh, I know very well. Why, Mokoga, why, we were a Mokoga? Natural Changa say it's in the Kamuza or a creative. Those a man, I Yere mu bintu bituma ntatahuka. Yego. N'umuntu nkuri cyabyumva. Gyo ntumiye mu bukwe. Jambo rya mbere ndatwerera. Kandi iyo mbona ndi bugutwerere make ndabireka. Nkunda gutwerera umuntu ku buryo avuga ati mama Leonel yarantwerereye kweri. Iyo mbona ari make ndabireka. Pe mani zaya. No, no, pe nukuri. N'abantu tubana barabizi. Iyo mbona ndi bugutwerera utuntu duke ndabireka. Kabiri, iyo ntumiye mu bukwe, numva no kuzaza kwicara. Ntabwo nza. Kuko nakwica gahunda. Washiduka mbona mu bintu utantoreye. Nabwo ukagira ikibazo. Iyo ntumiye mu bukwe ntumpe akazi ubusanzwe nyine nkora ibijyanye n'amakwe nimba utanampaye n'akazi ntumira basi umbwira uti basi guterura ibisahanuza no ku meza umpa akazi nkore kuko numva ari byo byiza numva nanjye nafashije uyu muntu wakoze ubukwe nabo umufashije yero numeye nkumva nuko icara gutya ntabwo nza pe ndabiramvuna hanyuma rero nigeze kubabara twari ku kintu cyuko iyo aba bantu batandukanye aba bara abantu benshi nge nigeze kwemerera umuntu ntaho ubukwe nakazi mfitemo ariko kubera ukuntu namwiyumvagamo nibwo bukwe natashe biramvuna nkenyera umwe mukenyera ugezweho nambara neza njya muri salon ndasokoresha ntekereza ko ni ntega moto umusatsi wishifona ntega ivatiri ingezayo ubukwe burarangira ivatiri irongera iranyura ingeza mu rugo nyuma ubwo bukwe habaho gutandukana nahise mpamagara umudamu nabwo nti ibintu mukoze uziko mu bantu mahemukiye ba mbere ndimo uziko we muntu wa mbere nataye ubukwe nkererwa nicaye bitabaho none umwanya wanjye no mufushije ubusa rero tekereza uyu muntu noneho uba wateguye icyo kintu akaba ari mu gatimba yarateguye mbega umugome akaba bakata keke yarateguye ku mugore wa bagatwikurura yarateguye agafungura makadari ko yarateguye uyu mugome ubikora gutya nukuri imana wo mwijo mumpere ibintu bibiri hagati imbabazi cyangwa igihano muri kimwe muri ibyo kimana ibona kimukweye imukanirura umukweye aba ari umugome rwose kandi uzarebe ni gake cyane umuntu wagiye kongera gukora ubukwe ni gake cyane azabona abantu bazima bamutahira ubukwe bwa kabiri iki kintu usanga kenyerewe na bya bishuba ziko nkawe ko bibiravuze sanga ibishuba ziko ari byo biri kuri high table ishuba ziko ni byo byamusohoye ishuba ziko ni byo biri gukora protocole imbega ibishuba ziko byose usanga byahuruye mu rukwa bwa kabiri gutaha n'ibishuba ziko nkawe ibyinshi ubundi ibitari bishuba ziko baba babiha amafaranga umwe musinote umusazi note wemeye kuza mu mahano ya kabiri muntu nkurikiye imana izakurinda gushaka kabiri mu izina rya Yesu Kristo amen amen we nago atahuke bw'umuntu ugiye gusezerana bwa kabiri yewe nyira bagenza arise keretse umugabo we yarapfuye cyangwa umugore we yarapfuye aho nza ndi fiere mu buke bwanyuze wowe ikintu nzagukorera mbona uzakiri mu Rwanda uzategura dekora ubukwe bwanjye urakoze muza dekora ubukwe bwanjye ntabwo nzabuzanje
ariko nanone ntago yemereye kunwerera munsi ya miliyoni ntago nzabuzanca mukunze kora yego nemera kugutwerera munsi ya miliyoni nange mu bukwe nzaguca guhera kuri miliyoni 6 kuzamura kugira ngo mbone miliyoni nzagutwere eh ubwo menya yo nzaguca eh rwose urakoze uzabanza mbaze menya abantu Ye nkorera bakomeye naboroheje kandi nkubona mu kiciro cy'abakomeye. Njewe? Naho mbona se? Naho nkubona. Kandi yaranje uhabe. Yaranje uhabe mu izina rya Yesu. Mu bakomeye. Yego. Ubwo n'ubukuru umva nzaba ndi mu buzaba urumva burakomeye. Ku ruhande rw'abasore cyangwa se nyine abasore baba bari gufiansanya n'icyo bona bajya bibeshya ku bakobwa. Kwibeshya? Akenshi na mashuri kabiri ubutunzi gatatu buranga ibyo bintu bijya bibashuka kuko akenshi hari abasore nimvuga ngo abasore hari abasore bagira amaso areba hafi aya maso areba hafi ava ku kudasenga no kutigirira icyizere Aya maso yareba hafi muri iki gihe aratuma arambagiza umukobwa uresha nk'uko areshya icyo gihe. Ariko ahishuriwe mu buryo bw'umwuka akareba imbere uko azaba ameze ntiyakwiteza uyu mukobwa. Yarambagiza umukobwa ukaze muri kiriya gihe. Ibyo ni umunyamwuka uri bubyumve nimba yicano yawe hari abanyamwuka bajya bayikurikirana. Ubwo urumva nayo yumvwa n'abanyamwuka. Iki kintu bamfashe kucyumva aricyo gitumye ngo inyishi zisenyuka umugabo ajya kubona akabona arakize agiye mu Bushinwa arakize agize amahetaje akabona ka gaturage ka kantu gasa gutya gasa n'urwego harimo cyagiye atarahishurirwa akazakara atangiye kukangagiri agiye mu bantu bari mu rwego rwe icyo rw'icyo gihe ariko areba kuri kandi ubwo n'umukobwa bimenye Ureba kuri ukwejo uzamera uko tuzasa ni kurerekanwa. Uhishura ukwe hirya ejo uzaba umeze. Wa kwemera umusore, wa kwemera umukobwa ujyanye n'icyo gihe. Uri umunyamwuka. Munyamubiri rero ibitekerezo bye bigufi. Areba wamwemera muri iki gihe harimo. Ijambo ndumva ryumvikanye. None se umugabo wabonye amafaranga ahubwo yabura kuyakoresha ngo umugore we ase nk'uko ashaka kwasa akajya kureba abandi kubera iki hari umuntu wakogesha situruwaya ntake ugashyiraho vimu ntake yewe ugashyiraho omo ntake ukamuraza muri ibyo byose mu miti yabugenewe ntake pe hari ibirarane bidashira ubuse basi se yacha saka akanagira taye z'icyo gihe yacha se reka twa yacha se akagira n'ubwenge bw'amashuri y'icyo gihe usibye ko tunagize n'Imana uyu mugabo wateye imbere gutya akeranje akazamoreramo umugore we kuko bigira baki bigira abanyamwuka bazi ubwenge kabiri kubura umunyamwuka ko ufite ubwenge iki tukigaye n'abagabo muri rusange iyo mugabo ageze gutya arahire bafite ubushobozi bwo kugura imodoka irenze imwe sibyo ufite amaduka arenze abiri muri abo maduka umugore we ntakandagiramo muri hoteli umugore we ntakandagiramo aba mu rugo wamushatse ari agaturage wahise umurundaho ibintu bimufasha kuba umuturage none muri ubu butabazi Imana iguhaye twikurura umugore mutwikurure umushakire iyo kategori umushakire umwarimu amwigisha imodoka na wakataka modoka mu muhanda sha nimba rero nutwo tuvuta twiza dutuma adasaza utumugurira ibihumbi 140 ingaho utumucekeho ase neza umuhe ibyo bisupu ase neza naho umusohokane yiyumvemo ko yabaye nk'abandi iki kintu hari abagabo nkigaya ariko hari nabo mbishimira hari abagabo bagerageje ubu butwara aravuga ati
mugore kamugore rimodoka nubwo basohokana ukabona ntibaberanye nabye tujye twemera ari abantu reba kubera kuri umuntu kabona ntibaberanye ariko ukabona ntacyo bibabwije umugabo atari ko nubwo ari gipfunyika ni gipfunyika cyanje eh umuwa kavuga ati rwose nubwo arerimira ari kanura gutya nk'imodoka bagongera nyabugogo basi uteka kubiteho decoration nge nyibona nk'igitangaza muri uku kutaberano hari umuntu wabyihanganiye yaba umugore cyangwa umugabo uyu nawe turamushimiye ariko uyu muntu wateye imbere agafata umugore akamurekera mu rugo uzi ko hari ngo tujya tujyamo aho nziherukira ujya mu gataho utabonye umugore muri salon nabakozi baza kuri server hari abakozi bangajwe aza atwaye fanta ikiraho rajya gusuka kikwedo nyirangorwa ari mu gikoni cyane imbere y'imbabura basize bamubwiye za nyirambonere muri salon utugaragurire uturebere ko rabyahize utugira iwe sha iwe asuzugure wiwe hagaragara muri salon nigiye cyo gusezerera abashitsi araho nagiye inshuro ebyiri mburanye urugo kandi ndavuga ntuma ibi bintu bambwiye reka ndebe ko ari byo ngiye nkajya mbima nkajyaho ninjoro nkagenda ninjoro we nahagera mu damu ntaboneka nkabona umugabo nuri muza kudusukira mu karo nayo ibishye koko kuko ntazi guteka hese madame ari yewe yagiye kwa mama we twese nkuba aramutse yitsamaye cyangwa nk'ikintu kikamunega tukumva arabwejuye yatubwira ko aje se bimeze bite dusubira none twabiteguye tujye kureba ko ibyo bavuga rukora turagenda ariko none tugenda twamubwiye ko twamara iminota 10 twihuta aranje ati yewe ati madame aragira hano nka saa 4 twavuye saa 8 tutese araza ryari ati yewe ati sinzi ntese ni manimero ze mbisi mubwire ko umugore mugenzi wa mubuze aranje ati telefone ndabona ashizemo muratirega aratunwaro wagize dutatu tamubonye urumva iki nacyo ni ikibazo kiri mu ngo tubana nazo z'iki gihe kandi zingurumva ziriho to wazageze ku manegeka zasenyukiye mo imbere ariko ntibashaka gushyira ibikorwa byabo ku mugaragaro imana itugerire neza ubwo si umugore abazikata abazigihugu kiri gukina n'ikindi cyangwa baba ari aho ngaho nyine nta byabazize ari ryaba ari imwesha iri aho itazi ko byamucanze imwesha mukobwa wanjye nuko ndakuvuga ati hari abana b'imwesha twigana ma ati hari abana b'imwesha tugasanga igikobwa tungana kiri kurira ngo cyataye ikaramu kiri gukora ati ne mwesha rero hari umudamu w'imwesha uba uri aho atazi igihugu gikina n'ikindi ariko akabaho nubibona ko yasuzuguritse ariko agashinyiriza ati se wacu ko baba amaze ese wacu ubundi ko ari abatindi ndajya ahereka basi ngo njye n'inkwara iki gikoma nirira aka kanyama mba umudamu wo mu gikoni ubwashize hari umudamu twaganiriye ambwira uburyo nyine umugabo we atagenda n'amubwira ntiho yabi n'uwo bishyira bizana nyine yari yafashe umugabo we arimo aryamana n'undi mugore ambwira uti amezi abiri ashobora gushira gutya abiri atatu gutya umugore n'umugabo bakenerana njye ntarabona umugabo wanjye noneho akagerageza yanasambana n'abandi agashaka uburyo nabimenya mbese nyine we yanyishe umutima tu yamwishe rero hariho ikintu kimwe mu Rwanda hasigaye hariho iroganabuhanga hari igihe ibintu babiroga kabiri ari igihe abantu bahagana kubera iyo myuka cyangwa izo kamere waramushatse ari imbobo muri ubwo buryo uyu mwuka ntupfe izi ngeso ye ntiwemerere ko Yesu azica ngo azinogonore uyu muntu rero wahuye n'izo ngorane nemba adakubitwa se yahamye hamwe akihangana aho kugira ngo agende kandi atazashaka kandi bibiri itabyemera guma mu rugo umere nk'aho uri sister w'urwo rugo nayo nama nayimugira ngiye mpamvu namugiriye inama ngiye namenye ubwenge mbona mama agira icyumba cye na papa agira iki mama turwanira ishyaka kugira ngo tutazabimbwa aratubwira ati bana banjye nzabarwanira ishyaka hata abakobwa banjye mutazarumba kandi wasanga baramya mugiyaga
ibyo byo nurundi rwego inkwana yakubiswe ne uzize natwe turazize reka twivugire ku ishaka ryo kudasenya ku bw'abana wahabyanye cyangwa kudasenya kugira ngo udasenya n'imitima y'abandi ushobora kubura umunyamwe kwagarara imbere y'abantu ugakiza imitima y'abantu karebuka ubwo uti ninsohoka ndabanshenye ibintu nubatse igihe kirekire ukiga gukomerera ukarenga kwihangana ukagera mu rwego rwo gukomera ugakomerera mu kabasista w'urwo rugo kugira ngo uzagere mu ijuru uzagere mu ijuru ariko hatarimo kwa gutotezwa uze kwibuka ko hajemo gutotezwa gushushubikanywa gukubitwa aho hose nakwemerera ariko ni hazame ibyo byuko agenda akikorera ibyo byo ntazi bye agataha ukanabimenya ko ari havuye kakuzinukwa kigira mu bandi burya hari ijambo nigeze kwigisha rivuga ngo bihigihe bintu byose wabihaye igihe urabyitegera ukabihigihe hari igihe bimara igihe runaka bikarangira akagaruka apfuka amasaba imbabazi hakabaho igihe bimara igihe runaka agahenebera nawe witeka akajya guha imbaraga zo kurwana n'icyo kintu ahubwo ukajya ujya gukiza abandi ukabagira inama urakoze cyane mbona sahubwo abakristo aribyo dukunda iyo umuntu aje avuga ngo nadivorushije nageze utuzo ukuntu abantu aribyo bukunda abantu ibintu nk'ibyo umuntu avuga ko yadivorushije abantu bakamufasha akagira ngo ni inzu yasenyutse agiye gusana ukureme ijambo bukristo urebe indi titiri ukoresha kuko nta mukristo ukora divorce ubwo aba ari umuyoboke w'idini uyu muntu wayobotse idini wahinduye idini atandukanye n'umukristo nashima kuba umukristo kuruta kuba pasiteri nashima kuba umukristo kuruta kuba diakoni nashima kuba umukristo kuruta kuba umuririmbyi ayo matitire ntari umukristo areke arurere nge mbe umukristo nta mukristo ukora ibyo ahubwo tumushakira irindi zina uyu muntu wahinduye idini ubarizwa mu bakirisita atariwe ubarizwa mu rusengero ko ariho bisigaye biri ibintu bisigaye byaraje mu rusengero abapasiteri nabo bagira amakenga ibi bintu birimo bibera mu rusengero bitagera iminota izi ngo zidafite iminota turaza gucunga ko atari za ngo zubakwa n'abahanuzi atari abahanuzi batanga pasi kandi abahanuzi nabo muri no minsi ndaje ibyo bintu murimo mwigira ndaje tubyiganeho please mwashanye ibya mbere turabareka musenye ibya kabiri turabihorera mugatinyuka mukongera inshuro ya gatatu turiyambaza ubuyobozi aba bahanuzi bagiye batanga passe mongo akaza kabititira donc akamera nk'uwo muntu wabigisigiye amarangi akaza kabititira akabyemeza ko Imana ibivuze agahanura ndetse bakamuha n'amaturo agahuza abantu atari Imana ibahuje nizo zizi ngo bavuga ngo izi ngo zo mu gikirisitu uko nta minsi zimara izi ngo zahujwe n'abahanuzi hakaba n'abapasiteri babana babi icara mu biratu mbasha ko nta sherufite ati hari umukobwa hariya agahamagara umukobwa ati uriya musore agiye kukurambagiza ntuzamwanga wa mukobwa wubaho ugendera mu kigare na wa musore ubukwe bukaba bukozwe na pasiteri ntazi imico turabizi ko kera baranga babagaho pasiteri urajya kuranga uwo muntu umukobwa uramuzi urashukwa na taya ubwiye n'iki ko asitasize abana batandatu mu cyaro we ni taya aramukundiye ntiyirutse nk'izaba mama marionere taya zaramukundiye iregerana urimo urashora umuntu gutya kuko rero n'abapasiteri basenye ingoda kavuga ati Imana imbwiye ko ni Imana ibivuze kovayo ngo rwose urwawe akaba ahubwo na pasiteri akemera ahubwo agasenya agafata runaka wo kwa muka runaka rero n'aba bapasiteri bafite uruhare mu gusenya izi ngo barimo bahuza abantu Imana itari ibahuje icyo ni ikibazo kigoye ingo z'abantu bitwa ko baba mu rusengero naho ziri gusenyukira na kwa kuba mu rusengero ntumenye ko ufite urugo urashatse ukoze ubukwe
warepetaga gata urepeta muri korale eshatu nta munsi numwe uboneka buri munsi ugira repetition yawo korale imwe yasenze indi yasohotse bibamo none ubatse n'ururugo ntumenye ko hari imiso kugandukira urugo hari byo kwe kugabanya mu muremo w'Imana kandi utaje mu ntege kugira ngo bakurugo hakaba uyu muntu winkwereye amashereka y'ubuyobe kavuga ati jewe murimo w'Imana yanyica jewe nsibye Imana president yazamana kucimwera umwazambaza kuririmba uyu muntu wifite ubuyobe bwo kwibera mu rusengero ni gake cyane umugabo azamwihangane uru rugo ruzasenya kuko nabi n'Imana ibivuga neza buriya agaciro Imana iha urugo niko gaciro Imana iha umuryango ahubwo umuryango Imana iha umuryango gaciro kurusha n'uwihisengera tujyamo kuko urugo rumeze nabi urusengero ntirwamera neza urugo rumeze nabi igihugu nticyamera neza yeah urugo rufite agaciro kurusha insengero tujyamo yeah kuko urugo rumeze neza ibintu byose bimeza neza urugo rumeze neza abana biga neza urugo rumeze neza murya neza bya bitana hari mu karya ubusa ariko mu karya neza mukagira amahoro amahoro yari mu rugo ni yari bijomba mwumva byahindutse inyama amahoro yari mu rugo abana ni ubahaye amazi mu mubiri wa uyakira nkaho ari soso migezemo kubera amahoro ari mu rugo twatuye amahoro mu ngo z'abantu mu izina rya Yesu amen hari nk'ibiganiro rero umuntu yumva ati njye Imana yambwiye ko n'undi ruri rugo yanyubakiye yari ishuri ntabwo yemera imvugo y'Imana ivuga ityo ntabwo ajya mbyemera ntabwo ajya mbyemera iriya ni imyumvire kuko uyu muntu nta kimenyetso afite kigaragaza ko ariyo yavuze umuhanuzi ashobora kuvuga amarangamutima ye satana ashobora kuvuga kuko anyuze mu muhanuzi ukagira ngo niyivuze ntabwo Imana agushorera gutyo ikakubwira ngo nguhaye urugo rw'ishuri nene imitwe ntiwarujyamo nene imitwe baba babeshya warujyamo urugira ngo Mose Imana imubwira ngo ngiye inkone genda kwa Farawo uzayihindura inzoka nabo babikore Farawo azabakoresha uburetwa ibintu byose muzagerageza muzakubitika muzazungura kugira ngo Mose ari kwemera Imana ikubwira aho uva n'aho ujya ariko ikaguhisha hagati uyu muntu afite imbaraga ki zambaraga tembe Imana imubwiye ngo nkohereje mu ishuri soroko nukwidefanda kuko byamucangiye rompo we akakubwira ko Imana amubwiye ko ari ishuri muha atari urugo iki ngiki ntabwo nkemera ngo adaseba kuko rumunaniye ariko si uko Imana iteye Imana ishobora kuguhisha ikibazo uzahura nacyo bigeze hagati kuko izi kuri by'inyuma ikirwanirira ko nta muntu Imana igishora ngi mubwire ngi mubwire imikasiro azahura nayo ugira ngo ajye w'Imana imbwira ngo umugabo nkoye hazacamo imyaka 11 anshaka ntabwo nari kwemera kubera se yarankoye imbwira ko nzagira urugo rwiza ariko imisha ko hagati nzategereza imyaka 11 hagati Imana ntigihavuka hagati harayireba ntibakabeshera Imana bajye babeshya abantu batari abahanuzi igenda umuhanuzi kazi nzu ko Imana ivuga nzu ko iteye nzu urugambi gushoramo ikaruhisha ikagikwereka insinzi kandi ukagera ku nsinzi unyuze nko ku bintu 10 bijya kugubukinagaza kandi ntibikwereka ntiyazagira umuntu ongera kukubeshya ngo wemere n'ibyo bikubwiye ngo akubeshye ngo Imana arambwiye ngo akira urugo ariko urugo ngo uhaye n'ishuri ni ukwidefanda kuko byamucangiyemo hagati hari n'umuntu ukubwira ngo nagiye gushaka Imana yanyeretse izina ry'umugabo tuzabana cyangwa se ry'umugore tuzabana kugasanga baratandukanye ubwo iyo ni Imana koko ngizini yanyerekana ahantu azaba ari ibintu nk'ibyo cyangwa ni byandi byaba bahanuze bavugaga hanyuma nyuma bagatandukana ibyo bameze nk'aho ndi wambwiye ngo Imana irambwiye ngo nguhe inzu zayivamo ujyamo yawe nyamazemo imyaka ibiri ati iyo nzu urongeraho amafaranga angana gutya ntese n'Imana ibivuze ati ce ibintu byitwa amarangamutima abantu bafiteho kutwiyongozaho kuza kudutarira ufuri na ni amaba abantu baza gutarira furi ku bantu murekeraho mureke Imana yacu itwigishe mwiza kwifasha kutwigisha please mwiza kwifasha kutwigisha mureke twigisha
nta ari ibintu nje ntajya nemera bitewe wenda bishobora kuba biterwa n'imyumvire bishobora kuba biterwa na Bibiliya ngenderamo wenda uyu muntu ushaka kunyumva adashaka ko ngendera muri Bibiliya naho kuza kuvuga ngo Imana yambwiye izina ry'umugore ngo imbwira itariki y'ubukwe imbwira uko azaza sa niyo yabivuze none bigeze hagati urugo rurasenyutse oya nabwe ibyo njye mbyemera gutese irajajwa se irisubiye se oya ntabwo mbyemera Imana sirasenye kanubaka oya biriya no nemyeryo ngo kugira ngo wumvikanishe ku Imana wowe ibyawe yabivuzeho ubusabazu batitavuze ntibazisazemo ubundi kuki mushaka ko mwubaka ivuze kuki mushaka kuyu muntu kurambagije ushaka kumwemerera ruko ivuze ko arahanga no gukoresha ubwenge bwanyu byabananiye bikaba bitumye n'ingo zimwe zisenywe no kutagira ubwenge nabibira ko ivuga ngo ubwoko bwanjye burimbutse buzize kutagira ubwenge Uba abantu bashatse Imana itavuze. Eh? Ubi bintu Imana akoze itavuze. Eh? Bibiliya ikwemba ngo nzibyo nibwira nzabagirira ko hari ibintu ko ritabivuze. Ntabwo byaramye. Ubuse je Imana yigeze hari ibintu yewe Imana yankoreye yarambwiye. Hari nibyo yankoreye itarambwiye. Dispose ko nurinde y'Imana arabimbwe ngo nzurira amadege. Ariko Imana ntigeze mbira ko nzakora decoration. Ahubwo je niyumvisemo ko nayikora, nkora nakazi ko gukora ingendo shuri ngo ndebe birunguka. Nkoresha ubwenge mbona birunguka njamo. Ngeze munsaba umugisha wabyo ku Mana. Ahubwo izi ngo mwagezemo. Mwajyanye ibishengeranwa mu mamare mujyana n'amasengesho cyangwa mwajyanye ibitenge n'amabaza amasengesho murayareka. Ese zingo mugize Imana mukaba muzicayemo muri ibaza mujya mwibuka ko Satani azihiga ngo azisenye ese ukora iki kugira ngo ufunge defense kugira ngo uru rugo rudasenyuka ngo ubintware muri rwubigire mu ruhare n'irusenyuke ese ukunda ko bisenyuka cyangwa ukunda ko byubakika ngo wige uburyo usenga y'uburyo bwose usengesha umwe kusengesha n'ubwenge uru rugo rukomeremo ubwifuga butumwe ntiritambutse ku bantu bafite ingo bari gukeneramo Uzukuntu izingo Imana izikunda. Uzukuntu kubana n'umugore n'umugabo Imana ibikunda. Uziko byatangiriye muri Edeni Imana ikagiza gusura Edeni. Ikabona ingwe iri kumwe n'ingwe kazi. Ikabona impyisi iri kumwe n'impyisi kazi. Ikabona inuma iri kumwe n'inuma kazi. Ikabona rwose biri kuganira byashize irungu. Igiye kurabuka ibona ka Adamu. Okay cyane kwikunze hariya iruhande rwa jardin kameze gaca byagacanze Imana ibona ko kaburiye mirongo rigiye kukica yavuga iti beretse mu kanya nawe ndaje ngupangire diro igakubita igitotsi igakubita icyitwa igitotsi tiburetse ndaje nawe dise nkuremera umugore ugukwiriye nukure muremera umugore umukwiriye kadamu aho kegunze kamanuka gakeya karasinzira mani gacomora mu rubavu ikaremera umugore mugashyira iruhande ngo irangije umugore amaze kujyaho n'amasoso amaze kushayinenga gusa neza eva amaze kushayinenga ngo Adamu arakanguka agikanguka abona iruhande umugore uziko nayo izavuga n'imitoma atangiriye akanakara ku mama urakara kwa mama yanjye uri gufa ryo mu magufa yanjye yabwiye nigeze ko avuye mu mwegufa uri gufa ryo mu magufa yanjye uzitwa umugore kuko kuwe mu mugabo ayo namagambo urongeye urashekeje ushize amazari nete ayo namagambo Adamu ubwe yivugiye abonye Eva none ibi bintu Imana abonye ko ari byiza uje kubikiniramo uzana ibintu by'ubuziga n'ubunyiginya bw'iwanyu uje kubikiniramo uje gukinira mu rugo Imana ikunda gerageza uru rugo rusabemo imbaraga ukizwe ukoresha ibishoboka byose Imana idutugirire neza
Mubyeyi murakoze cyane ngirango murabyumva utugeze mu mezi ubukwe bubamo cyane abantu bashaka kuhakazi mama Lionel byango nanjye azaba n'amafaranga nwerera kabisa anyemereye miliyoni naho ari ayo wambwiye uzanca yo decoration sinzago ahubwo nundakaza uzanwera singwakaza oya njyewe n'ubundi sinjya nkorana n'abantu barakara sinjya nkorana n'abantu izandi ndabakira aba barakara Dekantakte za dusoze kiganire 0783 84 38 Yego. Wasura YouTube channel yange Eva Mama Lionel na Prophetess Mama Lionel. Yego. Urakoze cyane. Murakoze cyane namwe Imana ihumu mugisha. Ndabashimiye, nshimiye n'abadukurikiye. Amen.